Twongeye kubasuhuza abakunzi baho mu Rwanda bandeseri. Iyi ni channel rero ibagezaho ibijyanye no kugura no kugurisha imitungo itimukanwa. Aha tuba tuvuga nk'ibibanza, amazu ndetse n'ibindi bitandukanye. Reka nizere ko mumeze neza ndetse n'abatameze neza mwihangane. Ni karibu rero kuri bo mu Rwanda bandeseri. Wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi rero twatembereye Kibagabaga, tugiye kureba inzu iri kugurishwa miliyoni 200 negotiable. Iyi nzu iri Kibagabaga hafi no ku bitaro. Mwumva ko ni ahantu heza rwose, naho hagiye gushyiramo kaburimbo. Harabura igihe gito cyane kuko imihanda niyo isigaye gaze, kandi uyu muhanda nabwo ntacyo ubaye. Iyi nzu rero iri ku ruhande rw'umuhanda nk'uko mwagiye mubibona aho twatangiriye. Parikingi n'imodoka eshatu ziparitse neza, hanyuma inzu ikaba igizwe n'ibyumba 4, tuwarete enye. Tugiye kuyitembera tuyirebe, saramasaramanje ku izina moderne, ndetse n'ibikoresho bikoze neza cyane. Ikaba yubakishijwe amatafari ahiye, ifite view nziza cyane ireba za Kinyinya na za Bumbogo. Murumva ko rero inzu iteretse ahantu heza. Tugiye kuyitembera turebe. Aha twinjiye rero ni muri salo. Iyi salo ntuyirebe ngo ugire ngo ni ntoya. Iyi salo nini rwose kuko iri muri metero zigera muri 6 kuri 5. Umva rero ikagira n'agahande gato ka gasaramanje. Hanyuma igikoni ni open kitchen, ariko gisa nk'ikiri ku ruhande mu kuntu. Ni open kitchen muri kuyobona. Ni igikoni gifite amakabineti meza. Iyi nzu ntago nta bikabyo byinshi ifite, ariko ahantu iri ni heza cyane. Lokasiyo yaho iri, sibyo, lokasiyo yaho iri harayicuruza neza cyane. Ndi kureba rero purafo yo ni jifutamo nk'ibisanzwe ku nzu nk'izi zigiye zigezweho zigeretse, amakaro hasi muri kuyibona. Gazi, reka dukomeze dutembere. Iyi kaba ari tuwarete rero ishobora gukoreshwa n'abashyitsi. Yego, igihe mwakize abashyitsi. Ndi kuyibona ko utuntu twose tuba turimo, amamira wirebamo, ubwoko bwiza bw'amatuwarete ya mirano. Ndi kubona ko ibintu ni rutungu biteguye neza cyane. Iyi nzu ikaba igeretse inshuro 2. Ni ukuvuga ngo ifite ibyumba 4. Furo ya mbere tuyifiteho ibyumba 2 na tuwarete 2. Furo ya kabiri tukagiraho ibyumba 2 na tuwarete 2. Muri kumva ko rero iyi nzu irubatse kandi yubatse neza. Murabona amayesikariye yayo ni meza, afite amahandireri meza ku buryo uzamuka kuri stable nta kibazo cy'uko wagwa. Hanyuma inzugi rero akaba ari muvura. Buri cyumba kikaba gifitemo purakari cyangwa garderobe. Izi ni inzu z'Ikibagabaga my friends, ziba ari inzu z'insirimu rwose, kuko yaba ari inzu nka gukoresha nka business. Haba haza abantu bari b'abasirimu kabisa, bakeye, bashaka utuntu dukeye kandi tw'udusirimu, murabyumva. Niyo mpamvu rero tuzajya tubereka ibintu byiza, amazu meza asobanutse, kuko natwe abo tubyerekana abasirimu. Mwebwe tubyereka muri abasirimu, tugomba kubereka ibintu rero by'ibisirimu bigezweho, sibyo? Ntabwo hano tuzaza tuzakwereka inzu rwose idafite ita. Nitaba ari insirimu izaba ari shuwadiro, ka kantu ushobora kuba uzi ngo aka kantu ni nkagura ndahita nunguka ako kanya, sibyo? Ni kuwenda niyo mari navuga ishobora kunyura kuri iyi cano atari insirimu, ariko nayo ifite inyungu zihagije, sibyo? Tujye tubwizanya ukuri kuko tuba turi mu kazi, namwe muba mushaka ibintu bibungura. Niyo mpamvu tuba tugomba kubaha ibintu bizima kugira ngo natwe muduhembe nk'abantu baberetse ibintu byiza. Twe turaranga, turagurisha, turagura, tukagurisha. Yego, ntago ari njye ufata amafaranga. Amafaranga ni wowe mukiriya, urayazana nkakwereka ikintu uforamo, cyangwa ukazana ikintu cyawe ufite nkakwereka abakiriya bagikeneye. Abakiriya turi abaranga ya broker. Ubwo rero karibu, urabona ahantu nziri, ni ahantu heza cyane rwose. Kaburimbo ni igihe gito cyane kuko imihanda yose bari kugenda bashyiramo kaburimbo. Hanyuma iki cyumba rero tugezemo, murikubibona
ni icyumba kinini cyisanzuye rwose biragaragara, hanyuma kikagira na dushe tuwarete yacyo, ariko iyi ni jacuzzi mubona, jacuzzi ku ruhande, hanyuma dushe yayo ikaba hirya nayo ku buryo nta bintu by'amazi, tuwarete ikaba iri ku ruhande. Gazi nibuze rero ko mwasobanukiwe, kandi wibuke gukora subscribe kuri Home Rwanda Band Seri, turabakunda. Meze amahoro y'Imana abane namwe. So rero turacyatembera, tugiye kumanuka turebe hasi mu gikari. Yes, tukikuriye hasi mu gikari. Aha rero uturutse ku irembo hariho urugi, ushobora gukingura ukanyura hano. Aha utunguka ni ku bwanikiro cyangwa kuri hanga, ushobora guhita utungukira hano cyangwa ukahatunguka wanyuze mu gikoni, umuryango uhinguka mu gikari. Turaje tubone, hanyuma ni dushe na tuwarete by'umukozi. Murabona ko nibisirimo my friend, nibisirimo kini gikoni cyo hanze, amaravabo ku ruhande. Guys, murabona ko n'utuntu tw'udusirimo dusobanutse, hanyuma urabona wa muryango, tukagira n'inzu rero y'umukozi ngiye hano ku ruhande. Ikigega cy'amazi kirahari, murabona ko ibintu byose biteguye neza. Karibu, murakoze cyane.